Yuwara bizi na Kagame yigeze kumpamagara kandi ubundi ndahanga hani yorwa niyo meya yabaga adafite umwanya n'igihe wajyaga mu nama y'i Kigali yaguhamagaye kubwira ngo iki perezida yigeze kuguhamagara twigeze kuganira waganiriye na perezida mwaganiriye iki yambazaga ibikorwa ni iki naho nakoze ni iki kandi dukwiye no kuganira ko se twarakoranye mbese mwakoranye ahagwa nahe yakoraga kwa Rudahigwa najya nkora muri leta mwarahuraga rero buri gihe Rutagambwa niwanjye yazagaho nanjye nkagiwe Kigeri we yari umwana kuri wowe kure nakura ahubwo uyo mwana ahuraga ntago Oya natangira gukora ibutare kenshi yararaga ni iwanjye Kigeri yararaga iwawe ariko yarataraba umwana yarakire umusore nyine muzehe arayigeze kumbwira ngo buriya Rudahigwa ajya ku ngoma ngo ntiyariye ngo bayambuye undi ngo yitwaga ndi harya mu mukuru we nyuma Rwigemera buriya Rudahigwa ajya gutwara bagize gutyo biba byaraturutse kuri nyina akaba ari wubigira gutya ahubwo Rudahigwa kujyaho ufite imyaka ijana na cumi n'ibiri Nyesikaze bakunzi ba Legacy TV uyu munsi ndi kumwe na Muzehe Cyamazima Erarisi tukaba tugiye gusura undi musaza ufite amateka maremare umusaza watangiye kuyobora ku bw'umwami Rudahigwa yabaye umujyanama w'umwami Rudahigwa yabanye n'umwami Kigeli wa gatanu Ndahindurwa mu nzu ndetse akaba yarabanye n'umubyeyi wa nyakubahwa perezida wa repubulika babana igihe kirekire aratubwira ubuzima yaciyemo atubwire ubuyobozi bwa kera atubwire ubuyobozi bw'ubu aratuganirira byinshi ni mujye kure Muzehe nahanga Bravo. Yes. Yes, yuno musaza Rutazibwa. Yes, yuno musaza Rutazibwa yabaye umujyanama w'umwami Rudahigwa, yabaye inshuti y'umwami Kigeli wa gatanu Ndahindurwa, yatangiye kuba mu buyobozi kuva mu myaka ya mbere y'uko u Rwanda rubona ubwigenge. Uyu musaza akaba agiye kutuganira ndetse yanafungiwe muri gereza ya 1930 mbere y'uko u Rwanda rubona ubwigenge. Tugeze rero kwa Muzehe wose arakwibukara mwiyibutse ntabwo nyibuka nta yari asanzwe nanzi Muzehe ariko jye nari muzi ko ari umusore mwene wacu ariko sinazaga kumusura kubera intege nke nanjye nagiraga ariko nkaba nari mufite ku mutima ko nzaza nkamusura amaherezo yose twaganira wamwibwira Muzehe njyewe ndi umwuzukuru wa Rwampungu ndiho kwa Gashamura kwa Rukangira cyane nkaba mama yitwa Mukankusi Tereza akaba mwene se wabo na Kigeli umwami yari mwene se wabo kuko ni umwuzukuru wa Rugeri Nyange umukobwa wa Karekezi ngira ngo uramuzi ariko Kigeli uramuzi ko ahubwo ataranima yageze gukora ibutare atangira nanjye icyo gihe naratwaraga yakundaga no kuza iwanjye akanarara twari tuziranye bihagije icyo gihe watwaraga ahagana he hari rubona muri zare batwaraga rubona muri zare Kigeli rero ubwo mwarabanye cyane hanyuma se mukuru we Rudahigwa Rudahigwa yima narindiho icyo gihe nakoreraga leta Muzehe none se Rudahigwa
utubwiye ko yimye ukorera leta ariko ngoma ya Musinga nibwo natangiye kurangiza ishuri nibwo warangije amashuri utangira akazi ku bwa Musinga hanyuma rero tunyuri ariko ubundi ufite imyaka ingahe ubu mfite imyaka 112 ufite imyaka 112 hanyuma twibwire amazina yitwa Rutazibwa Tasiyani Tazibwa Tasiyani ukaba ufite imyaka 112 cyangwa ntiyaba yabirenga ko navutse se data na mama ntawuzi kwandika nta n'uzi gusoma babimpimbye njya kubatizwa ngaho duciremo rero gake inzira y'urugendo rw'ubuzima kuva uvuka ku buryo wigiye mu mashuri uko icyo gihe byari bimeze niga n'igihe isafi igihe isafi ariko nabanje kwiga nigira ahantu ho ku Gikongoro bukeye data arahimuka aza ahantu y'ubuhanga ageze aho y'ubuhanga niho najyaga mba ajya kwiga isafi nigishwaga nande se icyo gihe ni abazungu nari abanyarwanda bari barize abanyarwanda bari barize isave rero urangije kuhiga ubuzima bwakomeje gute isave ndangije kuhiga narangije ishuri mbanza gukora ku muzungu witwaga pire witwaga pire wakoraga iki jyewe nari umuyobozi w'abakozi be uko yacuruzaga iby'inka n'iki n'abami bamwe yari afite na leta cyose akaba ari ryo bigenzura hanyuma murakorana igihe kiragera muratandukanye tutandukanye ubwo nabaye grefiye urukiko ubwo grefiye ni umwanditsi w'urukiko ni uruhe rukiko ubwo ni urukiko rwa mbere rw'ahantu h'i Busanza urukiko rwa mbere rw'ahantu hitwa i Busanza inkiko z'icyo gihe se yabaga umucamanza yabaga arinda yabaga ari umwami umwami yabaga hejuru mu nkiko zananiranye muri za sheferi ubwo wari grefiye grefiye ubwo wabaga uri umwanditsi ubwo se nk'imanza z'icyo gihe zabaga zimeze gute bareganaga iki bareganaga iby'amasambu n'inka no gukubitana no kumererana nabi n'ibyo nibyo byaha byabagaho umuntu akaza akarega ati umuntu yantwariye isambu undi akarega ati umuntu yankubise undi akarega ati yantwariye inka hanyuma se imanza amaze cyangwa naramuhatse nyuma yanga kunyoboka n'inka zangira zikomeza guhaka umuntu ni ukugira gute guhaka umuntu yarazaga akagukeza byitwaga gukeza akaguhakwaho nyuma ukazamugabira bamugabira hariho ingingo yo gufata igihe nka rimwe mu mwaka akaza akamara amezi abiri iwawe akugukorera akagukorera nka rimwe mu mezi abiri ari mu rugo akora uturimo nk'utu nko gukubura nko guteka se nawe ukamugabira waramugabiye ahubwo hakaba n'uza akeza ngo azabone uko agabana nawe akaba mu rugo ukamuhaga igihe cyazagera ukamugabira hanyuma si ubwo imanza mwazicaga mute mwagiraga igitabo cy'amategeko cyari gihari cyari gihari yego mwari bafite ibyangombwa bakurikiza hanyuma ubwo buzima bwo kuba grefiye nabwo waje kubugira igihe umuntu ntabwo nabutinzemo nyuma barampinduye nabaye sekereteri hanyuma noneho bimbe bikozeho iminsi banyohereza kuba umutware
ahantu y'urubona abasushefu bari bahananiwe bahayoboraga. Ubwo wabaye sekereteri wandese, uri sekereteri wa leta. Wa leta. Ubwo leta se icyo gihe yayoborwaga nande? N'Ababiligi. N'Ababiligi. Umwami se? Umwami se ko yarategekaga nyine nkatwe. Ariko ubuyobozi bwa urwego rwo hejuru ari abazungu. Ari abazungu. Ugiye kuba sekereteri wa leta. Yee. Ubwo sekereteri wa leta yakoraga iki? Twakoreshaga nk'inyandiko kwakira ibibazo ku byerekeye nk'amafaranga gusoresha. Se gihugu umuntu mwasoreshaga gute? Mwasoreshaga umuntu ku nka ze, ku butaka, ku nka no ku mubiri we. No ku mubiri. Ubwo umuntu yasoraga angahe? Bwa mbere batangira ari amafaranga atatu. Atatu. Byagendaga byo ngo ku mwaka uje. Rero amafaranga icyo gihe yari afite agaciro. Basanzwe basora magana ane. Wowe wavutse basora magana ane. Ejo bundi. Ubwo se ubwo uvuye ku busekereteri rero wayisuba sushefu. Sushefu ubwo yabaga ari muntu ki? Yabaga ari umutware wa gasozi. Ngira ngo ni icyegera cya shefu. Yego ni uwa kabiri kuri shefu. Ubwo watwaraga akahe gasozi? Ahantu bita Irubona. Irubona. Ubwo ni muri za Butare. Ubwo se watangaga raporo ibwami mu Babiligi? Mu Babiligi. Mu Babiligi. Ariko n'umwami yageraga igihe ahamagaza nkatwe mu nama tukicara tukaganira ibintu by'ubutegetsi. Ariko nawe yari afite ububasha umusushefu abangamye abantu akamukuraho agashyiraho undi. Hanyuma ubwo busushefu waje kumuvaho ryari? Muri 59. Ibyo byose byabaye imbere ya 59? Muri za kangahe? Ubwo winjiye mu buyobozi ryari ubwo? Mu wuhe mwaka? Atangira ubuyobozi, atangira gukora? Natangiye gukora muri leta muri 40. Muri 43. Mu 1943. Mu 1959 nibwo wavuye mu kazi ka leta k'Ababiligi. Baranafunga. Baranagufunga icyo gihe? Bakuziza iki se? Urabona twari dutangiye gusaba independence. Noneho ababi Butare barantora. Bantora kuba umunyamabanga wa Inari. Nijye wagendaga sasibiriza abantu uko bizagenda. No kutakamba ngo bature kure twigenge. Nyuma arampamagara administrateri arambaza atari ko twakoranye igihe. Aho kuvuga ngo Ababiligi ngo bukwiye kuva bagataha ntaho muri igeza nta iki nta n'ubwenge. Ati nk'uba buyobora usanga hari ubwenge bafite ntizatewe namwe. Ateze twabiteye dute? Wakoresha akazi k'ingufu nta mashuri ntakibwo se ubona bazamuka bate? Uko arambwira ati ubu urabikomeza ko wifuza ko tuvino rwose. Ati rero numvise ko bagutoye kuba umunyamabanga ntabwo bakubeshye. Hanyuma arambwira ngo twitwaye imbecile makaka imbecile vumemu ankubita urushyi. Arunkubise ndamukamata nari umusore icyo gihe ukabikomeye ndamuterura mukubita ku meza acikamo kabiri muhingumi. Icyo gihe hari abasirikare b'Abanyekongo. Umuzungu nyine wakoreraga hirya ye arabahamagara baraza baramfata. Ubwo bahambiriye amaboko n'amaguru baraterura bashyira mu modoka. Ni Kigali bashyira muri Dizinefu. Hari iriya fungiro ryitwa Dizinefu ryafungirwagamo abantu b'abagome.
aho nabaye noneho inari komeza gutakamba muri Roni yageze bohereza umuzungu witwaga Drosoville araza ageze abajije ati imfungwa yitwa Rutazibwa irihe muyinyereke ndi intumwe Roni bati yaratorotse ariko kumfunga bamfunze amaguru ageze atya n'amaboko ahangaha bihambiriye nambaye ubusa bamena amazi kabiri mu munsi ntacyo nabashaka kuvuga nta n'uwo namenyaga nuko abaho arababwira ati sinzabaha ntamubonye niba yaratorotse nimumpe gifasha tugende tujye kumya tumushaka ati ntitwamenya aho tumushakira nanjye nzaguma nyuma nababwira ati murabizi bati ndarambiwe yamaze ukwezi n'igice ndarambiwe ngiye kuborega kuri Roni kandi muzabona ibihano bihambaye nuko nibwo bavuze aho merereye barakingura jibrikata nanjye sinabashaka kubona ntacyo nabavugishije nimumuhambure barahambura bashyira ngo mu marube bagacomeka umuriro nshyuhisha byamara gukara cyane bakazimya kurageza ibyumweru bibiri niho natangiye gukanura no kugarura akenge buri kanya yabaga arahonda areba ko hari icyunguka bigeze igihe yamvugisha asanga noneho ndabashije kuvuga ubwo bampambuye noneho anshyira ahantu baransasira akajya kuri hoteli niho banzaniraga ikintunga cyatuma ngarura ubuzima ukwezi kose ntangiye kumva nanjye ndi umuntu ati nimumufungure aramfungura ngeze iwanjye kohereza abasirikare bane bandinda imbunda ariko bari kuri gahunda ngo yo kunza kundasa nijoro b'abanyarwanda se b'ababiri b'abanyekongo b'abanyekongo nibo barindaga mu Rwanda nibo bakoraga u Rwanda ubwo rwakoreshaga abasirikare b'abakongomani u Rwanda nibwo rwatangiye gushyiraho abapolisi nta musirikare w'u Rwanda wari wabona uko n'abakamina bari bahari bacyo b'abazungu ubwo aho banshyize haza umugabo witwa Bigega araza afata mu ishati arakura n'abasirikare bashonje imbere yaho nari ntuye hari isoko bokesha inyama bajya kurya uwo mugabo arankurura tubanza no kurwana arambwira ati barakurasa kandi sinshaka intumbi yawe agenda nkurura tumanuka hepfo mu gashyamba aho natangiye gufata inzira agenda ubwo nahavuye nyine haza umugabo witwaga Mutabazi n'uwitwa Rwamama twari duturanye bamenye ko nafunguwe nta mugore nta mwana nta nzu muze tugende tumufate azi wacu tumwakire babatsinze aho barabaraza ngo nibo bantorokesheje abasirikare bahise barasaba abantu aho bahaguye ubwo nibwo nakomeje ndaza ngera ku muntu witwaga Gatari atwaraga ahantu ho ku mayaga ariko hari ku mupaka aranyakira arambaza ati biteye nambwise ibyawe byanjye ni ibyo n'umugore naramubuze banyigejeje ahantu baransenyeye ubu bashaka no kundasa ubu nibyo nahungaga ati guma ahangaha bukeye bahura ibishyimbo abana babona abasirikare bamanutse n'imbunda bari bamenye ko ariho undi umugore
araza arambwira ati ryama hasi abasirikare baje kukwica bandenzaho ibishishwa baramukubise bamaza n'izina ryanjye ati niryo zinde sindaryumva sinzi nahakomoka simuzi rwose barambiwe bafata inzira baragenda nibwo nanjye nabwiye uwo mugore singuma reka ngende nibwo nagiye no ku Kanyaru ngira Imana mubura n'abarundi baje i Rwanda baranyambukana nkungiye i Burundi narahageze nshaka umugore umugore wanjye nawe yatowe n'abazungu mu muhanda n'abana batatu umugore wa mbere wari ufite icyuma mu Rwanda uwo muzungu yitwaga Handure none ati ngaho nimujye mu modoka abajyana i Burundi ahantu bita Ingozi nanjye ubwo mpunze narakomeje ngera i Bujumbura nkahava mu gitondo nkagenda ngashakashaka nkabari Ingozi ndahebura urababura bukeye noneho njya Ingozi ngiye gushaka uko hameze ngo bariho njya kwibera ngiye kumva mbona abana barahubutse mu misiyoni bankubiza amaso barira baramfata nge naje ati tura hasi ubwo hari hashize nk'igihe kingana iki mudahura hari hashize nk'amezi icyenda waranabibagiye utakinateka oya nubwo ntabwo namaraga ukwezi ntazerereye mu gihugu reba ko nababona ku mukecuru wawe yari azi ko utakiri umugore yari azi ko utakiri murakubitanye rero turakubitanye namaze gatatu noneho dufata inzira tujyaho nabaga i Bujumbura twahamaranye iminsi bukeye ndamuganira aha hantu ni mu mujyi nta sambu nta ki ngwino nkwereke tuza hano mu Kirundo ariko nari narabonye akazi muri ishantiye y'umuhanda bashyiragamo kaburimbo ubwo niba nabaki bayishyiragamo n'ababirigi n'abafaransa nuko noneho bampa akazi maze kubona amafaranga abarundi bararwanya yampembaga amafaranga menshi yego yabaga n'ihangaye icyo gihe byari bitangaje na minisitiri ntiyahembwaga yahamaga ibihumbi magana atatu muri mirongo itanu na kangahe muri mirongo itandatu na minisitiri ntiyayabonaga reka yari menshi cyane nuko noneho ndamukwa ntisezerera nsezerera nibwo navuye n'i Bujumbura nzahitwa mu Kirundo niho nabaye kuri amasambu nubaka inzu ku isoko imiryango irindwi nongera nubaka n'akane n'indi nzu mbamo ibyumba bine ndahaba byubaka i Burundi ubwo rero nanone hari impunzi z'abanyarwanda nyinshi cyane noneho abantu barakuba mukuru mukuru wazo no kujya zivuganira ni iki mukuru w'inyenzi yasetswaga inyenzi icyo gihe ahange nazibayemo ahubwo no kwinjira bwa mbere wumva inyenzi zinanirwa narindimo ubwo hari ryari hari muri mirongo itanu na karindwi n'umunani sinibuka uko umwaka uwo ari wo nuko noneho mbangira no mukuru wo kumenya abanyarwanda mbavuganira ndongera mba n'umukuru wo gutoza abana ibya gisirikare bera inkotanyi nabikozemo igihe warabatozaga bya gisirikare wari ubizi se
ndakubwira ko nabaye inyenzi aho batsindiye urugamba abana banjye umwe yaguye umwe yaguye yo mu umwana umwe yaguye ku rugamba urw'icyenda na kane aga rero maze kwafata nibwo nabonye ntumwiza ngo ninze vuba aza hano arabaye ndi umuyobozi cyifu y'i Burundi n'ubundi yese ubu umuyobozi yeri yoro wa kabiri kuri meya hanga muri uyu mujyi kuri meya mu hano mu mujyi wa Nyamata wese uba meya wungirije igihugu cyo kimara gufata hose nige warebaga iby'abakonseye nabibayeho nyine do haruguru niho nabunikiye iri guvarira sohoka riza hanze muri bibiri nakandagiye ku kantu k'ikiraro nijoro tuzenguruka mu mujyi bari bamaze kurasa abantu ahangaha nuko njye i Kigali kaguru baramanika aho koroherewe nibwo nagarutse ntabwo sinsubira gukora iby'ubuyobozi tubivamo ndareka ubwo wabivuyemo ryari muri 2007 2007 nibwo warusezeye iby'ubuyobozi nari nimaze kunanirwa pe urumva imyaka yawe myinshi ntabwo nafashwe n'uko kutabasha kugenda n'iki imyaka yawe myinshi urumva yibaye mu buyobozi kuva ku bw'umwami kugera no ku bwa leta nyine y'ubu ngubu hanyuma rero tugaruke gato mu gihe cy'ubwami wari umusushefu byanze bikunze umwami wari uriho guhera kuri Musinga uramuzi Musinga ndamuzi ariko byabaye igihe gito nibwo bamukuyeho hanyuma Rudahigwa ajyaho Rudahigwa arima Rudahigwa se nk'iyo mwabaga muri kumwe wiyumva gute iyo waba uri kumwe n'umwami Rudahigwa twari tuziranye rwose kuko na nyuma batoraga muri teritwari umuntu uzajya agenda ku kwezi bakamubwira uko igihugu cyifashe ibyo nabyo narabitorewe ukayobora teritwari ukagenda ukabwira umwami uko ibintu bimeze kandi Rudahigwa agera nkundaga mukicara mukaganira oya sinasibaga niwe ese nk'iyo wasuraga umwami gutyo yakwashyiraga gute baricaraga nyine bamara kwicara bakazana inzoga bakakuzanira nta nubwo yakundaga kunywa kagumya ukagufata ko kayoga yabinturire bwahubuki nuko mukaganira kugeza igihe uza gutahira yabaga se afite abarinzi nawe umurinzi aya nta basirikare nta n'abapolisi ariko abantu bitwaga batoni babaga bari aho bahagaze bareba uza mushaka iki ibintu nyinshi ariko muze arabigeze kumbwira ngo buriya Rudahigwa ajya ku ngoma ngo ntiyariye ngo bayambuye undi umuntu yitwaga ndi harya mu mukuru wa nyuma Rwigemera uriya Rudahigwa wajya gutwara bagize gutyo biba byaraturutse kuri nyina akaba ari bigira gutya ahubwo Rudahigwa kujyaho basanze ari we abanyarwanda basanga ari we ushoboye Rwigemera bati ni umuntu waho utashobotse shyireho Rudahigwa Rudahigwa rero wowe urumva mwabanye gutyo ubwami ariko yari mukuru kuri wowe Rudahigwa ntabwo yandutaga cyane urumva mwari urungano rero usa n'uruhongore hanyuma rero Kigeri we yari umwana kuri wowe kure na kure ahubwo uyu mwana ahuraga ntago yari natangira gukora i Butare kenshi yararaga n'iwanjye Kigeri yararaga iwawe ariko yarataraba umwana yari akiri umusore nyine nawe ari umukozi wa leta nk'uko Butare yakoraga ibyo ko biganye bukavu na Kigeri barangana
urumva kigere wamufataga nka murumuna wawe eh nagusura karari yawe twara nabanaga eh munzu oya mu mutima eh twari tuziranye bihagije no kuganira n'iki abari cyakene nka kimuha hanyuma bumwami umunsi bajya tujya kumwimika bitahigwa bamwishe ahigwa nawe bamutsinze Bujumbura ubwo munsi kigera bumwami kuva yaba umwami se mwongeye kubonana Kigeli hari i Nyanza najyaga njyayo aho hari hanyuma nawe bemeza kumwica nibwo yatorotse hari abantu tujya twumva ngo b'inshuti za Kigeli twanabonye nanjye nari ndimo bamutabariza nk'uriya musaza bita Pasiteri Mpyisi uramuzi tuziranye cyane twaranabanye kwa Rudahigwa mwarabanye kwa Rudahigwa no kuzabahuza nawe arashaje Wewe ni hano hirya y'i Nyanza hatwarwaga na Nyabwanakwere wa Mpyisi hariho kwa Nturo hatwarwaga n'umutware witwa Nturo se wa Bwanakwere byo kuba pasiteri se kera byariwe yego n'ubundi yariwe yariwe uriya Mpyisi yakuze ari umupasiteri yakunze akunda kwiga ibyo by'idini babyigiraga hese naha byarahabaga byarahabaga mu Rwanda hano yewe nakwibagirwa uko hitwa hanyuma se ubu ufite abana bangahe mfite abahungu batanu n'umukobwa umwe n'umukobwa umwe nabo ni abagabo barashaje nabo hari umwe ufite imvido isa n'uko no kuba munini ni munini nkanjye abandi bana banjye nabo umwe yarize universite mu Burundi tukiri mu buhunzi hanyuma ngira Imana Abarundi twumvikanye yari umuhanga cyane turamusabira ajya muri Amerika kwiga arangije amashuri bamuha akazi ni we wari umukuru w'amabanki yose yo muri Afurika yitwaga nde yitwa Rutazuka nkanjye Eugene hanyuma se wowe wizehe kugira ngo ubone iya mirimo yose wizisave ubwo se nabyo byari nk'ibi bya primaire na secondaire na kaminuza byari primaire ariko wagera mu mwaka wa gatandatu harabamaze kwinjira ngo bitwe abafurere bakashaka kubigisha iby'igifaransa n'iki nawe igifaransa urakizi kera nari naragikoreshaga kera wavugaga igifaransa naho ubushwi ikinyarwanda kirananira ubu ni ikinyarwanda kirakunanira oya ni igihe hanyuma se ubu hari abantu mwaba mwarabanye na kiriya gihe ukiri sushefu baba bakiriho mwaba ukiri muganira hariho abariho n'abana banjye n'abasaza umuhungu wanjye mukuru witwa Manweri turi imvi ziraruteye turiya dukingi ubona uko duteye irangi arashaje yavutse muri 52 itanu n'umwe umuze yaba nk'umuhungu wa kabiri undi wamukurikiye nawe yavutse muri iyo myaka uwo nkubwira nyine wize muri Amerika hanyuma se mu bintu bisanzwe by'ubuzima busanzwe ni nk'ibiki wanga ibyo ukunda
wese ndamenya avuga ko hari umupfakazi ngira mu nzu urebe foto y'umukecuru wanjye wapfuye aguya n'abana be babiri isigara hagenyine n'abana bakankwanywa neza n'undi mugore ndabahakanira ubwo amaze imyaka ingahe yigendera uyu ni umwaka wa gatandatu yari uwa kabiri yari uwa kabiri wamushakiye hano mu Rwanda uwa mbere yasigaye i Burundi yarapfuye nawe akiri i Burundi yaguye no tumaze gutaha yamumaze gutaha ubwo twari jyewe nakoraga hancumbitse ariko umugore ari i Kigali hanyuma se tugaruke mu buzima bw'ubuhunzi muri Burundi urumva mwari impunzi wari waragiye guhunga buriya buzima bwari bumeze gute ubuzima bwa mbere bubi cyane kuko mpageze na data niho yahunze asanga n'abana n'umugore na mama bose badashoboye ari uguhinga ukoresha isuku ujya gushishura kugira ngo baramuke niyo mana nakubwiye bukengera imana mbona uwo musungu amakazi icyo cyatumye mbaho kuba wari uvuye mu Rwanda uri umutegetsi uri umusushefu warabaye grefiye ukagera i Burundi bikagusaba gufata isuku ntahavuye ndi umunyururu ariko aho nari mfungiye se ko amaboko yarageze ariko n'amaguru ntacyo nakoraga wafunzwe igihe kingana iki bafunze muri 59 bafunguye muri 62 mu kwezi kwa 11 imyaka itatu ese gereza yayoborwaga n'ababirigi ariko harimo n'abanyarwanda bayoboraga abapolisi abakongomani nibo bayirindaga gufungwa ndumva bitari byoroshye kwikiyihorere ndumva hari harimo torture ikomeye abayobozi se ko bashaka kucyambura abatutsi ngo ndego bashuka abahutu finwanga abatutsi mu gihe cy'amatora muzatorwe musigare mutegeka tuzafatanya namwe b'abatware bose mubanze mubakorere bibi hanyuma se tugarutse ku bigendanye wenda n'imibereho abantu ba kiriya gihe mwarambaraga kiriya gihe twambara imyenda yabagaho imyenda yari imaze kuza babiri gise ntibari baraje imyenda yari iriho abantu bambara ibyo kurya se byo byari byaraje ibyo kurya twaryaga iby'iwacu naryaga ibijumba n'ibishyimbo amashaza ibitoke ibishyimbo umutsima w'amasaka ariko ngo abantu ba kera impamvu mukomera mukanaramba ni uko mwariye amasaka oya n'ubu waguha umutsima ukawurya umwaka wasanga uri kabye nawukundaga umutsima w'amasaka kandi ubwo nawukundaga bakimara kuwuvuga nareka gukamara aka warumye aburiye agakubitaho inkongoro y'amata basi ngasanga ni umugabo ukamaze iminsi itatu sinabaga warapfuye reka kikaba igiti kikumva igiti kiruma bagatema cyangwa bagakatisha uruhifu uruhifu nturuzi nk'uruhifu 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 niko bijya ujya kumera noneho bakagenda bakata duto duto bakamuhekenya umutsima ukawurya yewe akajye guhekenya kandi ubwo nta mboga ibirunge byagiye habagaho ikintu bita ibirunge warakataga ukagenda ukoza mu birunge ugatamira ibirunge se sinjya ni amavuta ibishyimbo bashyizemo amavuta yewe barangiza bakabisekura bikaba akantu k'akavuke noneho ukajya ushyiramo wa mutsima
kukariki. Yeni yeri ni joi chaji. Haiko buka churu muka bupe. Gosengi ni joi nziza. Wachiri za gumono wa gusui. No mutsi maini. Shuu, dhabgo wati nyaga kumu hafiti viruji. Bundi ni jitoche. Andurumba na matayara. Bundi na mashazani, bishimbo. Batese jitoche. Imyambarire se kugira ngo kuguti nambaye neza ngiye nko gusenga cyangiye mu bukwe mwambaraga ikote kwari ugukenyera abagore ukagira na n'undi kantu gatoya witera kagashana kitera ukagira n'umupira wambara mu imbere ubukaba warembye iyo hagiye ukambara ariko je mwenda nabambaye ho gihe gito cyane nkiri umwana ubundi ntangiye kuba umusore nambaraga ikabutura ikabutura ubwo se wari umwenda w'abagabo arishwa nta mugabo wambara ikabutura icyo gihe niho hatangiye izina ryitwa ubusirimu ubwo byari biturutse ku ki umusirimu byari bivuye ku ki cyari bivuye ko iyo bihinduka wumva ikizungu nk'uko umuzungu yambara baba bambaye ikabutura yawe cyangwa ipantaro cyangwa ipantaro bati uriya ni umusirimu utameze nk'abazungu amakabutura ya kake bitaga merisere bitaga merisere ifata n'ipasi umukunzi ugahora ugeze utyo abantu ukayambara ukajya ku kazi wagiraga ibiro wagiraga ibiro wakoreragamo ibiro mbere ukagikora muri leta ndavuga nyine gikora muri leta ukiri sushefu cyangwa kiri oya kuba sushefu se wagiraga ibiro bishinze wakoreraga mu rugo ariko uri gerefiye wakoreraga ku rukiko mu rukiko uri na sekiriteri wakoreraga mu biro ukajya mu biro wambaye ikabutura ariko ugiye mu biro uyu munsi wambaye ikabutura baguseka reka da se waba uri nka meya ukajya mu biro wambaye ikabutura uyu munsi ni kwambura kositime amapakoboye hanyuma se ugereranyije ubuzima bwa kiriya gihe ku gihe cy'ubwami n'ubuzima bw'uyu munsi ntagereranya nabutanga nabi mu gihe cy'ubwami nibwo twari dukize ahuze ko ari uguhunahuna abubu nta kintu bafite barakeneye wirirwa nyine bahanze amaso iki kereka nkoze iki niho nakibona ubundi warya gutarushye kirangiye warya gutarushye kandi mwari mutunze cyane hanyuma gihe nari mfite n'imodoka wari ufite imodoka mbere y'uko u Rwanda rubona ubwigenge oya nyuma bankuraho umwe muri 59 nari mfite imodoka mfite na moto moto niyo najyanaga njye ku kazi aho nzenguruka imodoka ikaba mu rugo ikaba mu rugo ku cyumweru nari niho nayatsaga cyangwa nagiye mu nama umugore wa mbere wamushatse mbere y'uko ubwigenge u Rwanda rubona ubwigenge oya kuko bari bafite ubwigenge ubwigenge bwaje mufite ni igihe cy'ababiriki bwaje mufite u Rwanda rwabonye ubwigenge umufite ufite n'imodoka ufite n'iyo moto mfite akamodoka ka kamyoneti icyo gihe bazitaga foda nta bindi bihugu baba baragezemo se bitari Burundi n'u Rwanda nakundaga kuzerera no muri Congo narahageze ndi mu Uganda narahageze no muri Tanzania narahageze muri Tanzania najyaga no gusura mukuru wanjye wo kwa data wacu niho yabaye niho yahungiye ubu rero mu gusoza ni ubuhe butumwa waha urubyiruko ruri kubyiruka uyu munsi
wabasaba iki kugira ngo urusho tuzagire igihugu cyiza? Igihugu cyiza bwa mbere ni ubupfura, kwirinda kwiba, kwirinda ingeso mbi zo guhunahuna, ukishakira ikikubeshaho bitarimo kwiba. Ubundi ni ukudasesagura, ntiwabonye akazi ukagereranya uti ndarya iki kinkibikijo, hari ubwo byahinduka nkabura ukomera. Kandi nanjye nubaka ibintu uko nirondereje. Nuko ni byiza, bituma ubona aho usazira. Muzehe, turagushimiye rero, tugushimiye ikiganiro cyiza tugiranye. Dore na Muzehe mugenzi wawe yahoraga yifuza kukubona. Ni mwene wacu. Ni mwene wanyu n'ubundi. Ariko hari icyanyobeshye, ndasa n'ubu inzobe kandi niraburaga gusumbya. Ni ukuri kw'Imana. Cyane kubera kuba mu nzu cyane. Kera nariraburaga dore nk'uyu mupira wawe. Ugenda uba inzobe uko usaza, uko uguma mu nzu. Inshuti bakunzi ba Legacy, mwabyiyumviye amateka maremare kuva mu gihe cy'umwami Musinga akora akazi ka leta kugera ku gihe cy'umwami Rudahigwa. Mwumvise ko yabanye n'umwami Rudahigwa cyane, mwumvise ko umwami Kigeli yamufataga nka murumuna we, ndetse mwumvise n'inzira yaciyemo aza kugera i Burundi. Mwumvise ukuntu yafunzwe igihe kitari gito, ndetse yafungirwa mu buzima bubi azira kurwanira ko igihugu cyabona ubwigenge. Uyu munsi wa none rero arakuze, ari hano i Nyamata. Ibi barabizi, na Kagame yigeze kumpamara, kandi ubundi ndahangaha n'igihe wari niyo meya yabaga adafite umwanya n'igihe wajyaga mu nama y'i Kigali. Yaguhamagaye kubwira ngo iki? Perezida yigeze kuguhamagara? Twigeze kuganira. Waganiriye na perezida? Mwaganiriye iki? Yambazaga ibikorwa ni iki naho nakoze ni iki, kandi dukwiye no kuganira ko se twarakoranye. Mbese mwakoranye ahagana he? Yakoraga kwa Rudahigwa, najya nkora muri leta. Mwarahuraga rero cyane? Buri gihe Rutagambwa niwanjye yazagaho, nanjye nkagiwe. Icyo gihe se perezida aguhamagara mwavuganye, mwahuriye mu wamusanze mu biro? Yego, nagiye i Kigali icyo gihe, harimo ibibazo by'abayigeze gukorera leta, baranabaza leta, bohereza raporo y'igihe nakoze cyose. Emwe n'ababirigi nabo bampaye amafaranga. Ababirigi baguha amafaranga? Bandihe igihe hari nafunzwe. Nyuma bayaguye ibyari si nyuma ya Jenoside? Ejo bundi. Ejo bundi? Kagame atwara. Ava mu Bubiligi amafaranga araza kugeraho? Yee. Barakurishe ubwo ngubwo. Barakurishe, ni impozamarira y'uko bakugiriye. Impozamarira yibangiriye nabi, bampaye ibihumbi 800. Bivuye mu Bubiligi? Kandi si jye jyenyine, twari benshi, hari n'abandi bagiye baha. Ni byiza cyane rwose. Abashyitsi bakunzi ba Legacy TV, uyu ni umusozo w'ikiganiro twagiranaga na Muzehe. Muzehe ufite amateka maremare, guturuka ku ngoma ya Musinga, ku ngoma ya Rudahigwa, ku ngoma ya Kigeli, guhungira i Burundi, kugaruka mu Rwanda, kubaka igihugu. Mwumvise byinshi cyane yagiye adutangariza kuri mikoro za Legacy. Turabashimiye, tubasaba gukora subscribe, gukora like, ndetse no kujya mukurikira ibiganiro bya Legacy TV.